Iki ni igice cya 12 cy'inkuru ya Grace. Duheruka Bobby ashaka guhemukira Grace nanone, gusa birangira bidakunze. Naho Erica we wari warahemukiye Grace, yaje kumenya ko Grace na Amy bagiye kuzabana, abona nta kundi azabigenza, ahitamo kujya kure yabo. Nongeye kwibutsa ko yari umusozo w'inkuru yacu, nizere ko ntawacikana. Amy yaje kumenya ibyabaye, aza kubareba ngo baganire. Akihagera yasanze Grace na Prince barimo baganirira mu gikari, ariho biyicariye. Yasanze Prince arimo abwira mama we ati, "Mama, ntabwo nari nzi ko Bobo yakubabaje kugeza aho wamubwira amagambo ameze kuriya, ngo abure icyo yongeraho." Arakomeza ati, "Ni amahirwe ubwo Amy ahageze, ngaho nimunsobanurire noneho mbateze amatwi." Amy yasabye Grace ko yabwira umwana we ntacyo amuhishe, kugira ngo ejo hatazagira undi muntu umubeshya cyangwa akamubwira ibindi ugasanga biteje ikibazo. Grace yarabyemeye, atangira kubwira umuhungu we ati, "Prince mwana wanjye, nibyo koko Amy ntabwo ari we so, ahubwo so ni uwitwa Eliya. Eliya rero twakumenye tukiga tronkome, ariko nyuma tuza gutandukana, tubana nk'inshuti zisanzwe. Hahandi nashoboraga kumugira inama, nawe akangira indi. Gusa tukimara gutandukana, naje gukundana n'undi musore ari buriya Bobo. Gusa Eliya yaje kumenya ko nkundana n'undi musore, agambirira kumpemukira. Nuko umunsi umwe papa wawe ari we Eliya ambeshya ko yakoze impanuka. Nagiye ngiye nko kumutabara, aho rero niho nasanze yanyiteguye, birangira mfashe ku ngufu. Yahise antera inda. Rero Bobo amaze kumenya ko ntwite, yaje gukuraho telefone ndetse animuka n'aho yari atuye kugira ngo nazahamushakira nkamubona. Prince akimara kumva ibyabaye kuri nyina, yarababaye, abaza nyina ati, "None se mama, kuki wahisemo kumbeshya ko Amy ari we data?" Grace yaramubwiye ati, "Tuza humura ndakubwira byose mwana wanjye." Yarakomeje ati, "Nabonye Bobo nari nizeye kandi nakundaga ntereranye, mbona nta wundi uzabimfashamo, mpitamo kubwira ababyeyi banjye. Nababwiye byose, mbabwira ibyambayeho nta na kimwe nsize. Muri ubwo buzima cyokoza ababyeyi banjye bambaye hafi." Amy rero ubona nibwo yaje gukorera mu murenge wacu, aza kumenya ibyambayeho abibwiwe na mushiki wanjye Rina. Baza kunsura. Nyuma rero twaje gukundana ndetse yifuza no kukubera papa wawe. Nanjye rero kuko nifuzaga ko umwana wanjye yazabaho nk'abandi bana, narabimwemereye. Amy yongeyeho ko yari yarakunze Grace kuva kera, akomeza abwira Prince ati, "Ahubwo mama wawe yari yaranyanze." Prince yahobeye Amy aramubwira ati, "Warakoze papa." Yamushimiye ko yababaye hafi. Bakomeje babwira umwana ati, "Nubwo ibyo byose byabaye, Eliya ari we papa wawe, arashaka kukubona, yifuza kukumenya kandi aragukunda." Prince yabajije nyina ati, "None se mama, ibyo numva ngo ararwaye byo ni ibiki? Arazira iki?" Nyina yaramusubije ati, "Ni koko papa wawe ararwaye, gusa ntituzi icyo arwaye neza, ariko arifuza kukubona mwana wanjye." Amy nawe yasabye Prince ko bazajya kureba se, hanyuma bakareba ko yakoroherwa, kandi anasaba imbabazi Prince ko batinze kumubwiza ukuri, gusa bamubwira ko bashakaga ko abanza akaba mukuru. Prince yarabababariye, barongera baraseka, kandi abasaba ko bazajya kureba se vuba cyane. Gusa Grace yasabye umwana we ko yakomera, kandi nubwo se yamuhemukiye, bahuye akamusaba imbabazi ko ubu nta kibazo kigihari. Yamusabye ko naramuka ahuye na se atazagira byinshi amubaza. Prince yaramubajije ngo, "None se mama, nzabure no kumubaza impamvu yadutereranye?" Nyina yamusubije mu ijwi rituje ati, "Prince mwana wanjye, urabizi ko se arwaye, tuzaba tukujyanye ngo akubone nawe umumenye. Rero utazamwongerera uburwayi, ahubwo wenda namara gukira nibwo muzaganira ibyo ushaka byose." Prince yaramwemereye kandi yishimira ko agiye kubonana na se umubyara.
Emi wari waje gufasha Grace kumvisha umwana ukuri yabasezeyeho, nuko Grace aramuherekeza. Bageze ku irembo barahagaze bishimira ko umwana yongeye kubumva no kubakunda nka mbere. Gusa Emi yaramubwiye ati aha uretse kubyina mbere y'umuziki kuko dusigaranye urundi rugamba rukomeye rwo kubwira umwana ko tugiye kubana, kandi buriya umenye ko Prince amaze kuba mukuru, amaze kumenya ubwenge. Grace yamuciye mu ijambo atarasoza kuvuga, aramubwira ati niba aricyo kibazo gisigaye cyo si ikibazo, kuko njye n'umwana wanjye tugiye tuganira iyo twishimye. Nkamubwira ko mu minsi mike ngiye kuzakoresha ubukwe, kandi yarabyishimiye cyane. Ahubwo nari ngize ubwoba ngira ngo hari ikindi kibazo cyavutse. Emi yaramusubije ati reka njye cyari kimpangayikishije ni Prince, naho ubwo ujya ubimubwira rwose uri umugore mwiza di. Ntemereye akantu ku munsi w'ubukwe bwacu. Bose barasetse maze masezeraho Grace aragenda. Nyuma y'igihe kitari kinini, hari hashize nk'ukwezi n'igice ibyo byose bibaye. Abuba yaje kumenya amakuru ko umuryango wa Grace ndetse n'uwa Emi bameranye neza, aza no kumenya ko Prince yaje guhura na se, ubu rwose ibintu bimeze neza. Abuba yaje kugaruka aho Prince yigaga aje kumureba, ahageze asanga ntakihiga. Eliya nawe wari wararwaye yaraheze mu bitaro nyuma yo kubona umwana we no guhabwa imbabazi n'umuryango wa Grace, yaje koroherwa arataha. Umunsi umwe ubwo hari ku cyumweru nyuma ya saa sita, yagiye kumva yumva hari umuntu usuhuza. Eliya yagiye kureba uwo ari we, asanga Emi na Grace ndetse n'umuhungu we bamusuye. Yarabishimiye abaha karibu mu nzu baraganira. Prince yasanze se baricarana bahuza urugwiro, mbese ku buryo yabonaga ko rwose bameze neza. Eliya yavuze ijambo ababwira ko yongeye kunezerwa abona ari kumwe n'umwana we, kandi yongera gushimira Emi we wamuhuje na Grace. Mu by'ukuri bari basigaye basurana, barabaye n'inshuti cyane ko bose bari bariganye. Emi na Grace rero babwiye Eliya ko nawe yateye intambwe ikomeye yo gusaba imbabazi, kuko byatumye bose barushaho kubohoka. Bongeyeho ko kandi icyari kibazanye nanone bari baje kumutumira mu bukwe bwabo. Eliya byaramushimishije, arababwira ati mu by'ukuri narahemutse cyane ku buryo ubwanjye mba numva ntari nkwiye n'imbabazi, ariko mu by'ukuri kuba mwese mwazanye hano binyeretse ko mwambabariye by'ukuri, nanjye rwose nzabashyigikira. Gusa icyo nabisabira ni uko mwajya mugerageza kunyohereza umwana akajya aza kunsura. Emi yaramusubije ngo ntugire ikibazo kuko umwana ni uwawe, igihe cyose uzajya umushakira cyose pe uzajya umubona. Bakomeje baganira, bagiye gutaha Prince asaba nyina ko yamwemerera akirarira kwa se. Barabimwemereye, Emi na Grace bo barigendera. Igihe cyarageze, Grace na Emi bakoresha ubukwe. Bwari bwiza cyane kandi buhenze ku buryo byagariraga buri wese. Grace bwari ubwa kabiri yongeye kwishima no kunezerwa mu buzima nyuma y'ibibazo byose yagiye anyuramo. Icyaje kumushimisha kurusha ibindi ni uko mu bari bamutahiye ubukwe yabonyemo na Eliya. Hari abantu benshi cyane, abo biganye, abo babanaga mu majyepfo, ndetse n'abo baririmbanaga, cyane ko aribo banamuririmbiye uwo munsi. Byari byiza pe, ku buryo kuva Grace asabwa agakwa kugeza bagiye n'imbere y'Imana, ubonaga bari aho bose batangajwe n'ubwo bukwe bwiza ko kataraboneka bwa Emi na Grace. Nyuma y'ubukwe bavuye mu kwezi kwa buki, basuwe n'abantu benshi kandi batandukanye. Muri icyo gihe bagiye kubona babona Buba arahageze, nawe akihagera yasanze Grace n'umugabo we ndetse na Prince n'abandi bantu bake bari kuganirira muri salo. Yahise apfukama hasi atangira kuvuga ati mu by'ukuri narahemutse kuva Grace namenya ko atwite kugeza n'aho abyariye nshaka kumuteranya n'umwana we, yewe nasize n'umukunzi. Ni ukuri mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima.
Mu by'ukuri mwajyaga mwibaza uburyo namenye Prince, gusa hari igihe nahuye na Grace muri alimentation mbanza kumiyoberwa kubera ukuntu yari yarahindutse cyane. Rero nakomeje kumushidikanyaho, mbonye batashye ndabakurikira ngo mbanze mbenye niba ari Grace koko. Naje gukomeza kujya ngerageza kumenya byinshi ku buzima bwanyu. Mu by'ukuri nyuma yo kugutererana ntibyanguye neza Grace we. Niyo mpamvu nagarutse kukureba nsanga uri hafi gukoresha ubukwe. Nakoze buri kimwe kugira ngo nongere nkwegukane, gusa byarananiye. None rero aka kanya mbasabye imbabazi ngo mumbabarire. Grace na Emi bamufashe amaboko baramuhagurutsa baramubwira bati twakubabariye kera Buba we. Buba yarishimye abifuriza n'urugo ruhire, abasezeraho ababwira ko agiye kwisubirira hanze y'igihugu akajya aho yahoze mbere muri Uganda. Gusa yagiye yishimiye ko abohotse ku mutima. Umuryango wa Emi na Grace bakoresheje umunsi mukuru nyuma y'ibyo banyuzemo byose, bashimira n'Imana ko Grace nawe yabonye akazi nyuma yo gusoza kwiga. Inkuru ya Grace ntaho tuyisoreje. Niba waracikanywe n'iyi nkuru wayitangira yose guhera ku gice cya mbere kugeza aha dusoreje. Soje mbashimira cyane mwe twabanye muri iyi nkuru. Niba ari ubwa mbere uyumvise kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana. Dufashe kuyisakaza mu nshuti n'abavandimwe bawe ukora share. Twongeye kubashimira kandi kubw'ibitekerezo byanyu byiza. Ibikorwa byacu usaba gusa wabisanga, nyarukira kuri page yacu ya Facebook Ururabo Studio, naho Instagram amazina yacu ni Malaika Jenny Kwibuka. Turabararikira ko mwakomeza gukurikirana n'izindi nkuru kuri iyi channel yacu Ururabo TV. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.